iki kintu ya besi yasenze ni icyanyacyo. Uwo munsi ngera Kigali Nyabugogo umuntu yaje kunjyana. Umuntu waje kunjyana n'umujepe. Akora muri presidence. Yaje kunjyana buriya disi azajyumva. Nagukurikiye. Aje kunjyana hano twahuriye. Yarandebye. Ahera ku birenge yusa ku musatsi. Arambaza ngo ni wowe mama Keriya? Niho batubwiye. Ndavuga yego. Ni wowe batubwiye usenga? Ni wowe batubwiye usenga? Ndavuga ati yego. Afata telefone yarongera arahamagara. Urumva icyo gena nimfite gatoya agatelefone nene naguze 3 kawo kaziyo kaziritseho agafimbo. Arongera arahamagara yabona naningi. Arambira ngo njira mu modoka tugende. Bishatse kuvuga ngo njyanya abuze uko agira. Kuko mbese bisa naho uwo mwanya ikintu yarari gushaka. Yarandebye abona kitaba kiri muri nge. Yararebye umuntu w'inyuma atarebye uw'imbere. Wabyumvise yaranshaka wisengesho ubufasha bw'Imana inyuriye muri nge ariko andebye inyuma abona bitaba bihari. Anshyira mu modoka bimeze nk'ibyambuza uko ngira. Nanjye ndi mu modoka nshingiye numva ubwoba buraje. Nakurikije ukuntu yakurebye. Yego. Mbona biragoye ko duhuza. Nawe yarabatu ni mama Keriya batubwiye. Yego. Mbona biragoye ko duhuza. Mu by'ukuri nagenze ngambwira Imana ati Mana ungiriye neza akaba nk'impanuka. Ngasubira mu rugo. Akaba nk'impanuka tukagwa ntidupfe ariko nanone sinkomeze mu njya hano ngiye. Wabungiriye neza. Ariko umugambi w'Imana ni muremure ntago byabaye. Twaragiye. Nsanga uwo muntu bamukuye mu bitaro kwari uguterura. Bamuzana ku hano mu rugo ngo abariho dusengera. Gusa mpagaze ndebye umuntu ukuntu ameze nagize ubwoba sinjya kukwirariraho. Ndebye umuntu banjyanye ngo nsengere nagize ubwoba. Wumva umutima ukunze wamusengera ariko umubiri ukavuga atari ku ibintu ugemo ni. Imagine umuntu ntavuga ameze gucya gusa yari yarabaye nka gucya ku rwego bamuhaga agatenesi mu ntoki kugira ngo intoki zidakanya mbese zitifunga hasi kugira ngo zigume zimeze nko zimeze gutya nabwo ubwagafata nka gucya kuko nta mbaraga yagiraga nyine. Ubwo mpageze no kuba ukiri umuntu wo hasi ugeze mu bandi bantu musa naho mudahuje urwego bo hejuru abana batangiye kukureba bakayicisha hano ku ruhande hasi bakazamuka nka cyarukweto urumva naho havamo ikibazo. Ndumva gute? Yego. Ubwo mpageze mbaza Imana biragenda bite. Tukinjira mu nzu cyakoze kubera ubwoba nabwiye umwe wanzanye wankuye Nyabugogo kuko urumva niwe nari maze kumenya. Ndavuga ati mwandangira kuri toilette kugira ngo utoroke. Nuko timwandangira kuri toilette nta kibazo timundangire nje kwibohora. Nuko aranjyana aranyereka ndinjira ngeze mumbwira Imana ati mva Mana niwe wambwiye ngo uzajya unzana i Kigali none se nibi wambwiye nibi none se ubu Kigali cyangwa ubusi uri kumwe nanjye nturi kumwe nanjye Mana bimeze bite. Numva ijwi ry'Imana rimbwira ngo ndi kumwe nawe. Aho nasengeye muri iyo toilette Imana yampaye imbaraga zimira izindi. Numva afite confidence zirenze. Numva hari imbaraga zindi. Ndaza. Ndangije ndavuga reka dusenge dushima Imana ko twanageze hano amahoro. Turasenga turangije mbwira umwe muri abo bantu titera gakorase kajya kagufasha. Agakomaho kajya kamufasha turirimba mbwira Imana ngo nshaka ikimenyetso kidaturutse kuri uyu mugwayi kuri aba bazima. Ngewe ndashaka ikimenyetso. Yego. Uzi ikimenyetso Imana yampaye reka nkivuge naho niba byumva bazabyibuka ukabone ko barabizi. Ubundi bintu tunya kuvuga ni ibintu wirarira. Iyo utari kwirarira rero ikintu yukivuze numva nta kibazo.
icyo gihe Imana irambwira ngo muri aba bantu muri kumwe uriya mukobwa uruzi yabuze imihango bya bihe by'abakobwa none kubera ko ntabyo bajya batinya no kumushingira kuko batekereza ko atazabyara ndavuga ibi byo ntaribire kamere kuri ibi bivuge tumaze gutera kagakora simbaza uwo mukobwa ategera hino nta mihango ujya ubona mihango warayibuze pe tiwe tubigiwe niki timana we baba batangiye kurira tiwe tinarayibuze tinukuri hari undi we yaragwaye ubugwayi bukomeye hari ibintu bajya bita kugwa igihumure kugwa igicuri wow igicuri yego asohoka yaturutse nko mu muryango wa hariya abaraje nawe Imana ibirahamishuriye ti nawe nibi ndamubaza ati nibiti yego baba binjiye mu mwuka wo gufashwa mbese bisa nkaho bibatunguye nabo batanye no kwegera kubona hari umuntu umenya ibintu babana nabyo nuko ubwo mba ninjiye Imana ingabije wa mu mama wari urwaye nyine ndamusengera Imana impishurira uko yagwaye ndabibabwira yego Imana irambya ngo hari imitsi yo kubwonko yangiritse buriya rero reka nkumenyeshe ko ibi byuma bipima abantu ahige nabyo byibeshye wow ahige bitareba neza pe urumva babonaga ko yagwaye toroma ivanze na covid ngewe uwo munsi ndi gusenga Imana irambwira ngo hari udutsi two kubwonko twangiritse Imana irambwira ngo ikintu kizamukiza ni ibipapayi bisanzwe bizarura mu biti yego ibi dukura mu biti urabona hari ibipapayi bijya bigira utuntu tw'uduheke tw'utubuto mw'imbere apana biriya by'ikigali bigira apana ibyo tuno dutoya twa kinyarwanda Imana irampishura ngo nibyo bizamukiza uzi ko ibyo bipapayi navuye i Kigali mbigura hano muri Mahoko mbishyira kuri riti kuba bifatiye Nyabugogo uyu munsi ni mugege aragenda ni mugege icyo gihe Imana yakoze ibitangaza wa muntu wankuye Nyabugogo nibutse ijambo yavuze turaho yavuze ati uyu muntu n'umukozi w'Imana ntave muri uru rugo nta kintu mumuhaye niko yisavuga timushake ikintu mumuha kuko uyu muntu n'umukozi w'Imana ubwo nyine urumva hari ikintu bamaye ntago ari ngombwa ngo nyikubwire cyangwa umwe nuko aricyo baguhaye navuyeyo wa muntu wabuze imihango nk'ejo abona imihango nk'ejo abona imihango ku rwego yakoze mariage bampa n'impano banyita anti w'igisenyi ngo gwiki nukuri yakoze ubukwe barantumira i Kigali njyayo bampa n'impano bavuga ati anti wo ku Gisenyi wa anti w'igisenyi tinaze tumushimire numva ni byiza urumva rero warumbajije ngo ni nk'iyihe message Imana yampaye ikantera ubwoba bwo kwitambuza ibyo nabyo byari byanteye ubwoba ariko reka nkubwire ikintu cyanteye ubwoba kurusha ikindi nari ndaha hano dutuye hano yego ndaha ngituye muri aka kazu ndi gusenga kwa kundi umuntu abyuka saa 9 z'ijoro akiyumvamo umuhamagaro wo gusenga mbo ndasenga urumva ahangaha gucyatuye igipangu cy'abakire nuko sebe yaje gasenya amazu harimo amazu menshi abamo n'abapangaye urumva abapangayi bajya baza mu mazu hari ubwo mara n'amezi 3 tazi umupangayi uruba muri ngo nuwahe cyane ubwo nari ndaho ndimo senga saa 9 z'ijoro Imana irambwira ngo muri iki gipangu harimo umuntu urwaye kanseri ngo nge kumusengera mwihanisha Imana imucyuri apfe nyine wow apfe katuvuge neza mu gupfa yego ubwo yari mbwiye ngo nge kumwihanisha nirangiza nyine araza gupfa imucyuri kabone ko ntago nari muzi ngewe ntago nari ndamubona nabonaga abapangayi babamo basohoka arimo nabo nabonaga ariko umuntu we yabaga mu nzu arwaye kanseri wawe yabaga mu nzu n'umupadiri yari yaraje kuhakodesha akorera hano ku Nyundo ubwo mama we yagwaye kanseri baramuzana ngo aba ahantu amwegereye babone uko bamugwaza babone uko bajya bamwitaho urumva ntago nari muzi
nuko ndabinegirije ngumya muri bya bindi tujya tuvuga ngo mana umikindi kimenyetso bwarakeye nk'ejo bucya ari kuwa kabiri njya muri nibature ariko uwo munsi Imana ibimpa ari kuwa mbere ndi hano hanze mbibwira umuntu umwe mu batuye ndamubwira ati nasenze Imana irambwira ngo umuntu ngo harimo umuntu urwaye kanseri ngo nze musengere ngo yihane ngo Imana imucyure none negiriye ubwo bakabone ko ntanazi ko arimo uwo muntu nawe ntabwo yahise ambwira ngo arimo ahubwo yaragiye abibwira umwe mu bamugwaje hari umumama hariya ngo yasenze ngo bimera gutya na gutya mvuye muri nibature sasa naraje nkigera hano ku gapangu umumama wari umugwaje aranangira arambaza ngo mbese kuki Imana yakubwiye ibintu ntuze kubikora tibururiya yagutumyeho napfa amaraso ye ntuzayabazwa nanjye ndabubwira ngo nari nkiri kubisengera ngo hoya ngo ngwino ujye kumusengera urumva nahise ngenda njyayo ngezeyo ubwo urumva nijyari ni kuwa kabiri mu gitondo nka saa moya n'igice saa 2 mu bisanzwe hari ukuntu ugenda ugiye gusengera umuntu ukarambura ibiganza nka gutya nanjye nagiye rero ntangira kurambura ikiganza ngo senge ndarambura ati Mana ndagushimira kungejeje muri uru rugo nabaho bakaba bakira amahoro none ndakwingize uyu mugwayi umweze umutunganye mubabarira ibyaha byose nkivuga ngo umubabarira ibyaha byose marayika yankubise urushyi ku kuboko kwanjye kumera gutya numva ijwi rimbwira ngo rekeraho waratinze babyumvise rekeraho waratinze ukubeshya n'icyana narekeyaho pe narekeyaho nakomeje gusenga navuze ati Mana urakoze ukora ibyo ushaka saa 9 z'amanywa uwo muntu yari amaze gutaha mva baraje kwa kundi bazaga kumufata bakamujyana kwa muganga n'ubundi bamujyanye kwa muganga agwira kwa muganga apfira kwa muganga ntago bivuze ngo ibyaha yapfanye nabyo buri Imana yagenye kungaburira ikagutuma ukanga yatuma konkorudi yakoresha ubundi buryo we Imana ntabwo yagushaka igihano cyo kukubwira ugatinda urumva nagize ubwoba bwinshi ntangira kuvuga ati ese Mana none ubu amaherezo nayahe ko wantumye ku muntu kawambujije gusengera ngo bizakizwe ibyaha najya ukambwira ngo naratinze Mana rero mbabarira uburangare mbabarire nuko ashije igihe nanjye Imana kubw'umugisha wayo intumaho undi muntu arambwira ngo Imana irambye ngo wakoze amakosa ariko amakosa wakoze ntukayasubire umwuka nakuza aho ujya ugenda nuko ibyo biba biratambutse ikindi gihe ndaha umuntu w'Ikayonza arampamagara mama we nawe yari yaragwaye arampamagara ati bambwiye ko ufasha abantu gusenga ndashaka ngo uzumfashe dusengane mfite umugwayi tisaho ndatega nge Kayonza ngerayo mu ijoro turasenga twabanje gusenga twenyine dushoje njya gusengera wa mugwayi bagiraga igihe cyo kwa muganga cyo kumujyana kwa muganga ariko ubundi akaba ari mu rugo ntangiye kumusengera ijwi ry'Imana rirambwira ngo uyu muntu imirimo yararangiye ndi gusenga ati Mana rero umukize nka ryasengesho rya Nehemiya ati Mana rero umukize akomeze yibereho anirire ndi kubona ari umuryango mwiza gufite n'ibiryo mukize yibereho yirire nuko anagukorera Imana irambwira ngo imirimo yararangiye ibyo akagombaga gukora hano ku isi byarasoje ubu najye gukomeza ndangije mbwira uwo mpamwe ndamubwira rero Imana irambye ngo imirimo y'uyu mubyeyi yararangiye ahubwo dusengera ibindi arambwira atese ni gute uvuga ngo imirimo yararangiye uyu muntu akeneye kuba hano akarera bano buzukuru tugakorera amafaranga natwe akabona Imana itugirira neza wivuga rero ngo imirimo yararangiye musengere ndavuga oya ngewe Imana yambye ngo imirimo yararangiye none se ndasenga mvuge ngo imwongeze iyindi ndavuga ngo ukisi Imana irambye ngo imirimo yararangiye ahubwo byibura mushaka ibindi dusengera nuko urumva umubyeyi yabyemeye atabyemeye
ubwo byabaye ngombwa ko njya kwijyamira ndaryama buba burakeye ndabyibuka saa 11 nari maze no gukaraba ngo ntahe narakarabye ndambara nicarira muri salo bane urugo barabyuka nuko baraza ndavuga rero reka dusenge kuko ndagiye nuko turasenga nsengera abana Imana igiri n'ibyo ibavugaho bimwe byaranasohoye Imana yakoze imirimo kuri abo bana kuko yavuze ngo abo bana bamwe bagiye kurangiza sogonderi bagiye kwiga no mu mahanga ubu bari kwiga mu mahanga rero hari byinshi Imana yakoze cyo nshatse kuvugaho naho byari bigoranye kugira ngo Imana ikubwire ngo umuntu imirimo yararangiye nka none ejo bundi atahe kandi ukabibwira abantu basanzwe bamukunda wow ukabibwira abantu bamukeneye bamushaka bagikeneye kubana nawe nuko ndabyibuka akuwe mu mubiri uwo muntu wari wanjyanyo yarampamagaye arambwira ati yo bya bindi wahanuye nibwo mbishyikiye nibwo mbyumvishe kumbi imirimo yakagombye gukora ku isi yararangiye none Imana iramucyuye nanjye ndavuga ati nuko Imana yabishimye ubwo tingo disiti shati Imana iguha umugisha tuzongera ugaruke tinuko n'uyu munsi turi inshuti kubera ibyo yakoze urumva n'abantu biyongeyo baranahinga bakeza hari yego gose pe kuri n'ibigori nuko hanyuma rero nuko nguko Imana ikora byinshi birenze tugiye kujya gufata akanya k'ijambo ry'Imana turafata iminota mikeya kuko twaganira bihagije ibyo turaba twasize inyuma tuzagaruka nyakibazo kino kintu mutubazo nka tubiri cyangwa se kimwe birategwa no kuri buze kunsubiza bigutwara imbaraga zingana iki guhura n'umuntu wahanure nk'ikintu cyangwa se Imana agwaye message yiwe aho ukabona byatinze gusohora habona byatinze gusohora aha urugero ikuntumyeho wenda Kamane kabwa ati genda umbwire David tiguke na gutya wahura nanjye nkabona ntibyari byaba ndacyari muri bwa butayo nkabona uracyari muri bya butayo nkaho nk'umuhanuzi nk'umukozi w'Imana bigutwara imbaraga zingana iki zo kubitekereza nkanjye w'umuhanuzi rero kubera ko hari urwego maze kurenga nasomye ijambo mu kuva Imana ibwira Mose irabumvira ati rero Mose gutaka kw'Abisiraheli muri Egiputa kwangezeho numvishe kubabara bababazwa n'ababakoresha uburetwa none ngutumye kwa Farawo nkugize nk'Imana kuri Farawo sibyo nkugize nk'Imana kuri Farawo genda coding Yego mama Keri turi ku kintu cyagushimishije ngo tujye mu ijambo ry'Imana yego murakoze ikintu cyanshimishije muri uru rugendo rwo gukorera Imana nari ndi kuvuga ko hari igihe Imana yambwiye ngo izajya impishurira n'inda y'umunsi umwe yego kandi mvuga ko hari igihe umuntu yatwita akamara n'icyumweru atazi ko atwite rero icyo navugaga nigeze mpura n'umumama nyine amaze imyaka 4 nta mwana mu ntambara ari kugwana nazo nukuba atarafite umwana twarahuye rero turasenga twahuye ari mu kwezi kwa 4 turasenga kubw'umugisha w'Imana ari mu kwa 8 uyu muntu yaragiye i Burundi yaravuye mu Rwanda agiye i Burundi noneho agiye i Burundi icyo gihe yarari icyangugu nka mu gatondo ari bwambuka agiye i Burundi ubwo nko mu masaha ya 2 z'ijoro nari ndimo nsenga ijwi ry'Imana rinyereka agwaye mbese Imana inkora ku maso mbona agwaye mbona ndakishurirwa mbona nzi imbere ariko mbona agwaye ijwi rirambya ngo nimusengere ndamutelefona ndamubwira nshaka ko dusengana nuko nkimubwira ngo nshaka ko dusengana mbona ahantu muri etage ndamaze se ko mbonye umeze nk'uri muri hoteli muri etage wagezeyo gute ko iwawe atari muri etage arambwira ngo nyine ngo hari ahantu nagiye ndavuga sawa ndamubwira noneho reka dusenge turasenga Imana impishurira uko agwaye ndabimubwira ndamubwira ati kandi mbonye ufite inda ndamubwira mbonye igijinda mu nda yawe igi mbonye ni iry'umwana arambwira ngo hoya
arambwira ngo bya bihe by'abakobwa ahubwo ndumva biri kuza ati ndumva ndi kubyiyumvamo ati mama Keri ndi kwiyumvamo bya bihe by'abakobwa ati kuko iminsi ngezemo ni iyabyo mubwira oya nge mbonye igi mu nda yawe kandi igi mbonye ni iry'umwana arambwira ati mama Keri nakwemeraga nk'umuhanuzi nk'umunyamasengesho mwiza unahishurirwa ibyanjye ariko iby'uyu munsi byo rwose wongera uyibaze ntabwo ari byo ndamubwira ati sawa ariko ndabibonye kandi ikimenyetso aho hantu uri mbonye umugabo wawe ahagusanga n'imodoka nimba ari wagiye kurara muri hoteli ubwo ugiye guhindura uburyo kuko mbonye umugabo wawe ahagusanga akabone ko umugabo we yarakorera muri ako gace ka Cyangugu akora bino bintu by'imihanda nko guhumbya arambye ati mama Keri we ndamubonye ndamubonye ndi kumureba ndi kumubona imodoka ya runaka hasi ati ndamubonye ndavuga rero ubwo ni gucyo bimeze ngaho utahana na sheri tuzavuganishwa urumva baratahanye nk'ejo umugore yabyutse ajya he Icyangugu ikimenyetso rero cyuko iyo nda nabonye itagiyemo iryo joro baratahanye ariko bageze mu rugo urabona nk'abapapa binywera agacupa nyine hari ukuntu bagenda ngo bagiye gusangira na bashuti babo aragenda kuko naramubajije nyine naramubajije se byagenze gute urumva bwarakeye aranyandikira ngo yageze i Burundi nuko ambwira n'ukuntu bimeze nsanga batahuye ubwo yamaze iminsi 2 arahindukira muri kwa guhindukira aravuga ati ariko ko mama Keri yambwiye ngo yabonye igi ry'umwana nkaba ndi kureba farumasi hariya wajya gusuzuma aragenda ajya gusuzuma n'ubuhamya nyihereye ajya gusuzuma muri kwa gusuzuma bamuhaka akantu bakoresha kambere baramubwira ati ningu cyanga kubyemera aka kabiri yanga kubyemera bamuha aka gatatu abona kwemera ndabyibuka yarantelefone nari ndi mu nzira mu muhanda arambwira mbere yuko telefone yanyoherereje 20,000 kuri telefone arambwira ngo ano mafaranga agenda uguremo igifanta kinini uguremo n'ikiro cy'inyama tutekuje ati bindi ndabikubwira ndamubwira oya ntabyo kumbwira ngo ibindi urabimbwira bimbwire ngira ikintu gitumye unyoherereza ngo ninjye kugura fanta nini ngo ngure n'ikiro cy'inyama mbwira arambwira ati sha mama Keri we tijyage wabonye tibyanyabyo tinijy'umwana urumva nyine ubwo sheri yaraheruka nko mu cyumweru cyabanjije wenda yasize ateye ijogi mu gihe umugore atazi ko ririmo Imana impishurira ririmo rero icyo kintu cyaranejeje mbese kuba menye ko umuntu atwite nyiri gutwita atabizi byaraneje ari kindi kiye nari ndi mu rusengero umumama yarajya twita zivamo ndamubwira ho twa turi nari hano kwa saho guteta aha ku rusengero muri Force Ukweya ndamusengera ndamubwira ati ko mbonye uvuye mu rugo utonganye n'inkoko watonganye nazo ngumva ati ngo zari zikundahira imboga hano nahinze imboga ngo inkoko zijyamo ngo zirazira ngo ndazikubitagura ngo mbese ngo wibivuga ngo mvuye mu rugo zantesheje umutwe nuko ndamubwira ati rero icyo ni ikimenyetso Imana impaye cy'uko indi utwite uzayibyara kandi uzaheka urumva yaraciye bugufa arimo kwa kundi umuntu yinjira mu rusengero akajya ku muhanuzi ngo yihane ibyaha umuhanuzi amufashe kumubera amaso yarunamutse arambwira ngo uvuze nguki ndamubwira nyine Imana irambye ngo iyo ndutwite none uzabyara kandi uzaheka ngo uvuze nguki ndamubwira ati nyine Imana imbishuriye utwite kandi ndutwite uzabyara uzanaheka tibyo uvuga urabizi wowe tinge mvuyemo inda 3 zose ntago ngewe nemerewe kubyara no guheka ndamubwira ati hoya ati kandi ahita ambwira ati kandi nta nubwo ntwite gute se ko mbuyemo indejo bundi ndamubwira hoya uratwite uwo mwanya icyo yakoze yahise asohoka ava mu rusengero urumva nibwo yarakinjira ava mu rusengero aragenda ngo ajya kwisuzumisha nawe agarutse rero sasa mu rusengero yashimye Imana aravuga ati shimye Imana kubw'ibintu umukozi w'Imana yabonye nge ntarinzi uwo muntu we yigeze no kuza kunshimira mpagahene nakaragije mukecuru wanjye nukuri iyo nda yasanze irimo Imana irayirinda arabyara araheka ubu amaze kubyara 3 uwo muntu amaze kubyara 3 ubu yego urumva rero
no kuri ntago umuntu ajya buri bintu bimuneze ubundi muri urugendo habamo ibyo uhuriramo nabyo bikakubera motivation hari n'ibindi uhuriramo nabyo rero bikaguca intege ariko iyo umaze gukura ushingiye kubana n'Imana ibyo byo kuguca intege wirinda kubitindaho ukareba kubikumotiva nuko Mama Kelly twagane numa nta kintu kibazo ushaka kubaza ibindi tuzabikomeza kubaza ko ubajije byinshi twakwicara ahantu tukageze gusa abantu bakurikira gahunda ari kintu Concord TV show bakunda ijambo ry'Imana reka nabo tureko no twashimisha umutima wacu cyangwa twabwiye ku bwami bw'Imana abantu bakunda ijambo ry'Imana kuruta ibindi byose yego gose n'ubundi bitangaza by'Imana imbaraga z'Imana ubundi reka nkubwire ariko taza kunsubiza muri iyi minsi abantu dufite ingeso yo kubona ibitangaza by'Imana tukabitwerera Satani yego ngo Imana yagukoresha nka gutyo kavuga ngo ni imyuka mibi ni baba dayimoni Kampala uheruka Kampala ryari Jesse Namas jomene ntiyagiye Nigeria uheruka kujya Nigeria ryari kabati zasimbaraga ngo ni gute umuntu yabona akantu kingi cy'umweru bibiri cyangwa icyumweru kimwe cyangwa iminsi 3 ntago ari imbaraga yego umuntu uraza akakubwira umuntu twasize mu rugo twose usigura kurana ikimana bagafata ibitangaza by'Imana bakabiharira Satani bakabitwerera Satani niko muri imisi abantu tubayeho Makeri yego sinzi ako hatubwiye ngo umaze gukora mu mwuka yego siganye iminota mike pe bijukuri siganye iminota 10 pe yego nukuri sikundo giye ko twaraje nge ndaza kugaruka nyuma umaze kutubwira ijambo ry'Imana yego kuko ngo ni nabwo buhanuzi butavangirwa niko kuri ni karibu yego murakoze Imana ishimwe amen nababwiye ko ndi umwadeperi torero ryanjye ni Moriya paruwase ni Mahoko ubusanzwe ndi umunyamasengesho ndi umuvugabutumwa yego bo tugiye kuganira ku ijambo riri mu Baheburayo ibice ni 10 ntabwo turi butinde muri abo Baheburayo ibice 10 turahera ku murongo wa 36 tugeze 39 reka dusome mu izina rya Yesu Abaheburayo ibice 10 36 turageza 39 haranditse ngo kuko mukwiriye kwihangana kugira ngo nimumara gukora iby'Imana ishima kugira ngo nimumara gukora iby'Imana ishaka muhabwe ibyasezeranyijwe haracyasigaye igihe kigufi cyane kandi uzaza ntazatinda 38 haranditse ngo ariko umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera nyamara nasubira inyuma umutima wanjye ntuzamwishimira 39 ariko twebweho ntidufite gusubira inyuma ngo turimbuke ahubwo dufite kwizera kugira ngo dukize ubugingo bwacu amen bo Imana ishimwe aya ni amagambo meza dusomye aha mu gitabo cy'Abaheburayo haranditse ngo kuko mukwiriye kwihangana kugira ngo nimumara gukora iby'Imana ishaka muhabwe ibyasezeranyijwe Imana idufashe cyane aya magambo n'Abaheburayo bayabwirwaga ni igitabo cya Paulo yandikiye Abaheburayo arababwira ngo kuko mukwiriye kwihangana kugira ngo nimumara gukora iby'Imana ishaka muhabwe ibyasezeranyijwe bishatse kuvuga ngo umuntu adakoze iby'Imana ishaka nta guhabwa ibyasezeranyijwe kandi biragoye ko umuntu utazi kwihangana akora iby'Imana ishaka mbere yuko mbese intambwe idufasha mu gukora iby'Imana ishaka nuko umuntu abanza kwihangana Abaheburayo rero bisanze bagiriwe inama yo kwihangana noneho kwa kwihangana bafite kukabatera gukora iby'Imana ishaka kwa gukora iby'Imana ishaka bikaba intambwe ibasohoreza amasezerano Imana ishimwe hari ukuntu abantu bajya bibwira ngo Imana igisohoza amasezerano ngo umuntu ari no mu byaha Imana ikamugirira neza abantu baribeshya bijya bikunda ko Imana ivugana n'umuntu ari mu byaha umuntu akaba yisambaniye yasinze akagirirwa umugisha Imana ikamubwira ati nzabana nawe nzakugirira neza nzaguhindurira izina nzakwagurira imbago yewe nimbura umukobwa nzakubakira urugo nzaguha urubyaro amafaranga azaza ariko hari ikintu abantu bakwiriye kumenya kabone nubwo ibi bintu aya masezerano umuntu ayahawe ari mu byaha
kabone n'ubwo yahawe ari mu ngeso Imana idakunda. Rero ahangaha Imana ibimubwiriye ntago ari bizabisohoreza, ibimubwiye ari mu nzira itaboneye, ariko nijya kubisohoza izamusanga mu nzira iboneye. Imana ishimwe. Hari umuririmbyi ujya uvuga ngo dutunganywa n'amaraso ye na ya masezerano. Iyo amasezerano adutunganya, aya masezerano mbese adutera, atuma twiga uburyo nimba Imana yavuganye nanjye, ndavuga ngo ubwo nagiriwe umugisha nkavugana nayo ikambwira ibyiza nkorera, ikambwira ko izampindurira amateka, ni iki nakora kugira ngo Imana yamvuzeho gisohore? Data wa twese abane natwe kandi cyane. Aya masezerano ajya agira uruhare mu gutunganya umuntu, kugira ngo ndetse mu gihe yasohoye ari isezerano iyo rije guporogaramu umuntu cyangwa se rije kumuforoma, uyu muntu wahawe isezerano ni byiza ko yitekerezaho akavuga ngo nagiriwe umugisha, wenda n'urugero nagiye mu rusengero gusenga, ndi umusambanyi, ndi umusinzi, ngezeyo marayika w'Imana aranyongorera arambwira ngo ineza y'Imana izanzaho, ni iki nakora kugira ngo nzabone ineza y'Imana? Nkwiye kuva mu byaha. Amena. Nkwiye kuva mu byaha kugira ngo rya sezerano rizansohoreho. Nkwiye gukora ibyo Imana ishaka kugira ngo rya sezerano nzaribone. Hari umuririmbyi yavuze ngo yuvuye mu murongo hinjira mu ndi. Rero ni byiza ko umuntu ava mu byaha agakiranuka kugira ngo ibyo yasezeranyijwe bimusohoreho, Imana ituganze. Ahangaha haranditse umurongo wa 37 ngo haracyasigaye igihe kigufi cyane kandi uzaza ntazatinda. Nimba uzaza atazatinda, nicyo umunyamasengesho akwiye gukora, nicyo y'ubwigwa yakora kugira ngo byibura uyu uzaza ahazamusanga habe haboneye. Njya nkunda kubwira abantu ngo umuririmbyi yaravuze ngo Imana nizi izaguhemberaho igusanze, izaduhemberaho idusanze, iyo izaduhemberaho idusanze. Iyo usanzwe mu makosa uhabwa ibihembo bihwanye n'amakosa yawe, ntabwo byakunda kuhabwa ishimwe ry'ibyiza kandi usanzwe mu makosa. Imana y'amahoro ituganze cyane. Iyo usanzwe mu byiza uhabwa igikombe, uhabwa ishimwe ry'ibyiza ukoze. Imana ituganze. Ndizera ko ntago umujura bamusanga mu murima w'umuntu ari kumwiba, cyangwa ngo umusange mu nzu yawe yayipfumu yari kukwiba ngo nurangiza umubwire ngo vayo nguhembe. Umuhemba inkoni, umuhemba kumufunga kubera ko ibyo wamusanzemo nibyo bimukwiriye. Rero uyu uzaza dukwiye kuba maso kugira ngo naza ahantu adusanze, aleluya, hatume byibura ya masezerano atugeraho, kuko azaba dusanze heza. Hari ijambo nasomye riravuga ngo ndaza vuba kandi nzanye ingororano kugira ngo ngororere buri muntu wese ibikwiriye ibyo yakoze, ibihwanye n'ibyo yakoze. Imana y'amahoro ituganze. Imana itugirire neza. Rero haranditse ngo uyu uzaza ntazatinda. Banyamasengesho tube maso, yemwe bakiranutsi b'Imana mukomeze mukiranuke. Iminsi yashije Imana ajyagira atubwira ngo igihe kiraje abasengera data mukuri no mu mwuka akaba aribo bamusenga. Imana ishimwe. Umuntu wese akwiye kwisobanukirwa akamenya nimba ibyarimo abihagazemo, atatandaraje, atari mu nzira ebyiri, kuko kuza ko uzaza araje. Yesu araje kandi aje gushyira ibintu byose ku murongo. Imana y'amahoro ituganze. Yakomeje aravuga ngo ariko umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera, nyamara nasubira inyuma umutima wanjye ntuzamwishima. Aya ni amagambo y'Imana ubwayo. Ni Imana ubwayo iriho urabwira umuntu ikunda, iriho iravugana nawe, iravuze ngo umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera, ariko asubiye inyuma umutima w'Imana ntuzamwishimira. Imana y'amahoro ituganze. Njya nkunda kubwira abantu bubatse, umugore ushaka kubana n'umugabo we neza, umugore ushaka ko urugo rwe rutera imbere, ni byiza ko amenya ngo umugabo wanjye yanga iki, akunda iki. Iyo amaze gusobanukirwa ibyo umugabo yanga akabyirinda, byanjye bikunde, umugabo wamuhora hafi aravuga ati umugore wanjye nta makosa, ibyo akora byose ni byiza. Imana y'amahoro ituganze. Data twese twumvire gusenga.
kandi ijambo ry'Imana riduhindure. Rero ndagira ngo twese tumenye ko umunsi twasubiye inyuma, umunsi twavuye mu by'Imana, umunsi twavuye mu gukiranuka kw'Imana, ntago umutima w'Imana uzatwishimira. Ntago uzatwishimira. Abantu bajya birarira ngo mfite uko mbana nayo, ngo nge ngo hari uko tuzira. Uko waba uziranye n'Imana kose, nukora ibyangwa n'Uwiteka, ntago izakwishimira. Imana y'amahoro idufashe. Data twese tuganze. Abaheburayo rero bo bari barisobanukiwe, bagaze 39 baravuga ngo ariko twebweho ntidufite gusubira inyuma ngo turimbuke, ahubwo dufite kwizera kugira ngo dukize ubugingo bwacu. Amen. Nge mama Keria simfite gusubira inyuma, simfite gusubira mu byo naretse, simfite gusubira mu byaha. Kera nkiri umunyabyaha hari ibyo nakoraga, kera nkiri umupagani, kera ejo hashize, ariko uyu munsi kuko namaze kumenya Yesu, kuko Uwiteka yambatuye, Imana ishimwe. Iyo umaze kubatugwa hari ibyo uvamo, hari ibyo ukugwamo, ukakira ubuzima bushyashya. Imana y'amahoro ituganze. Data wa twese atwege. Rero umunyamasengesho, umuntu w'Imana, kugira ngo ube umuntu w'Imana nuko hari ibintu uba waretse, nuko hari ibintu udakora. Imana y'amahoro ituganze. Byanyabyo kuva mu byaha niko kujijuka, kandi kubaha Uwiteka nibwo bwenge. Ntabwo wavuga ngo ubaha Uwiteka ukirara mu kabari, ukiba kigutereta ukemera, ugisambana, ugikora bya bindi na bya bindi, umutima wawe ubuzi. Rero nago wabikora ngo wongere uvuge ngo uzimana. Data wa twese atwegera, tugirire neza. Hari abantu ujya usanga ari ibyigomeke, ntibumva, ntibagirwa inama, ariko ugasanga ngo azuko abanye n'Imana. Oya, dukora iby'Imana ishima, kubw'ibyo natwe tuzahabwa ibyasezeranyijwe. Imana y'amahoro ituganze. Narindi kubwira abantu bari kunyumva, abantu bandeba, kugira ngo tumenye neza ko kugira ngo ibyo twasezeranyijwe bitugereho hari ibintu tubanza gukora. Hari fondateri yo kugira ngo ubuzima bwacu bube bwiza. Hari intambwe ituma amasezerano yacu asohora, nta yindi ni ugukora iby'Imana ishaka. Kora iby'Imana ishaka. Nasomye ijambo mu Itangiriro mu bice 4, Gahina abwirwa ngo mbese nukora ibyiza ntuzemegwa. Ninde muntu wakora ibyiza ntiyemegwe? Cyange bikunde umuntu wese ukora ibyiza aremegwa. Kozi byiza umukozi mu rugo ahantu akora, yakora imirimo ye neza, bajya bamuha na tipu, bamuha ka tipu, baramushimira. Tikabisa nkanjye wakoze akazi ko mu rugo, najyaga ndera abana. Hari umuzungu najyaga nderera umwana, babaga muri Amerika. Umunyarwanda yarashatse umugabo w'umuzungu, baza mu Rwanda. Hari ukuntu bajyaga bajya kwitemberera bakansigirira umwana, barataga nkamubima. Umwana yankundaga kubi, nanjye nkamwitaho. Batangaho gati simubaho, kugira mubahe murabanza kungurira. Bose agakura 5 mu mufuka kampereza ati fi akirurera umwana neza. Bakashimira, bakantembereza. Kubera iki? Kurera umwana neza. Iyo ukoze neza rero uremewe. Mureke dukorera Imana neza, tuzemegwa, kandi ingororano z'abihanganye zirahari. Amen. Narimvuze rero ngo twirinde gusubira inyuma. Irinde. Hari ikintu giheruka kuntangaza. Nigeze mpura n'umusirikari, n'umudimobe, niko ndi bumwite. Numva bari kuvuga ngo yavuye mu gisirikare ngo kubera ko yabaye indiscipline. Imagine kuba indiscipline, kuba umuntu udashobotse, n'igisirikare kirakunaniwe. None se nimba igisirikare kirukanye umuntu, cyaramugoragoje mu buryo bwose, kandi nimba hari ikintu giforoma ni igisirikare. Buriya igisirikare kiraguforoma, kikagukuramo ibikoma byose bikubamo, bikakuvamo ku rwego nyine usigara uri umuntu, bwa bundi bukakuvamo. Noneho imagine ukigeze murananiranye ku rwego bakubona nk'indiscipline, baravuga ngo vamo, taha kabisa. None se Imana ni ikeneye indiscipline? Imana ni ishaka abantu badashobotse. Imana y'amahoro ituganze. Data wa twese atugirire neza. Hari ukuntu abantu bajya bavuga ngo Imana izahagarara ku bitugu by'abapfapfa, ngo ibwire ubwoko bwayo. Imana ibuza abantu bazima, yabanje ikaguforoma. Nge mpamya ko Imana iyo ishaka kugukoresha iraguforoma. Niyo mpamvu dufata abana bacu tukabajyana ku ishuri kugira ngo bige. Nago iyi leta turimo none, nago yafata banke. Urugero nkanjye mbitsa muri Equity,
ntago umuntu ukuriye Equity yafata umuntu utazi gusoma no kwandika ngo imujyane ngo ngwino ngube kontaburi ngo ngwino ujye kuri Kishi arahamarikize data ba twese atuganze. Imana ubwayo rero nayo iraduforoma iducisha mu bikomeye. Ndabyibuka ngewe umunsi umwe nari ndi gusenga, umuhanuzi araza arampanura arambwira ngo Imana iravuze ngo injyanye ku ikosi. Mbaza mushumba wanjye ndamubaza ngo ikosi ni igiki? Arambwira ngo ikosi ni ishuri. Ngo muri ikosi ni ishuri bivuze ko Imana ikujyanye ku ishuri, hari ukuntu igiye kugutesitinga irebe ko uzayikorera bya nyabyo. Mbasanze saho guteta navuze ngo yabaye mwarimu wanjye cyane. Ndababwira ati saho gute nsobanurira nk'umuhanuzi mukuru, nk'umwarimu wanjye unyoboye muri ibi bintu, nsobanura ngewe bamanuriye ngo Imana injyanye ku ikosi. Arambwira ati rero mwana wanjye, ikosi ry'Imana rirakomeye. Ikosi ry'Imana umugabo yakwanga, yaguta, wabura ibiryo, bakwita umurozi, kubera ko niki nyine ni ikosi ry'Imana. Irakujyanye iravuga ngo mama Kereya nahura nibi, ese niba mwita umurozi bamubeshyera azifata ate? Azihangana, ni kutazagwanura urugamba. None se umugabo namuta bizagenda bitazitwara gute? Nabahuye n'inzara ahari bazamutereta yemere. Mana y'amahoro ituganze irareba, kuko ibi bihe byose tubicamo. Ntukagire ngo kubura gusenga ngo ibintu byose bizaba normal, uzaba wibeshye. Saba wibeshye, ntago kubura gusenga ari igisobanuro cy'uko ibintu byose biba normal. Uru rugendo rurimo intambara, rurimo dodani, n'ibyiza birimo, ariko nushaka kuba umuntu ukomeye, kuba umuntu ubana n'Imana neza, nuko wiga kubana nabyo. Ntuhindurwe n'ibihe, tujye twiga no guhindura ibihe. Si byose tujye twiga guhindura ibihe. Hari ijambo nasomye riravuga ngo icy'Abayuda barusha abandi nuko muri bo harimo ibyavuzwe n'Imana ngo niyo bageze mu gikombe cyitwa baka ngo bajya bagihindura icy'amasoko. Mbese iyo bageze mu bikomeye bo ntago bacika intege, bizera ko ibyiza biri inyuma, kandi uko byagenda kose intambara ziza zihetse amahoro. Ntazagira ukubeshya, intambara ziza zihetse amahoro. Nubona uri mu gihe cy'intambara ujye wishimira ko nuva mu gihe cy'intambara uzagera mu gihe cy'amahoro, ibyiza biba biri imbere. Imana y'amahoro ituganze. Nayindi kubwira abantu bo kuri Concorde TV show ko bagomba kuba maso, bagasenga bizeye, kugira ngo umuntu asohorezwe isezerano agomba kubanza agakora ibyo Imana ishaka. Bishatse kuvuga ngo udakoze ibyo Imana ishaka nta gusohorezwa ibyasezeranyijwe. Imana y'amahoro ituganze, mwakire neza ijambo ry'Imana. Yes, urakoze mama Kereya, urakoze cyane kutugezaho ijambo n'ibintu byinshi pe, byinshi. Hari umuntu ushobora kudukurikira ngaha yifuza kuzavugana na mama Kereya. Mama Kereya, sinzi ngira abantu kuri Gonike TV bankunda, ariko bafite ubushake bwo gushaka Imana. Yego. Nje nigendeyeho, ngiye nkunda abahanuzi n'ubuhanuzi. Yego. Ngiye nkunda abahanuzi n'ubuhanuzi. Yego. Imana ikoresha umuhanuzi navuga ati wow. Yego. Kuko namaze gusobanukirwa ko Imana izaca mu bantu ikatubwira ibyacu, izaca mu bantu ikaduha ibyacu, izaca mu bantu igakora ibyacu. Kimwe ko Satani nabakorera he mu bantu nibyo. Ko ngiye kuva naba bavuga ngo Satani arahari, ariko sindamubona. Amaso yawe ntaramureba. Usibye ko mbona abantu Satani ikoresha. Yego. Ndababona. Iyo umuntu akubereye mubi uravuga ngo ni Satani. Yego. Ariko sindamubona agenda ngagurutse wenda twajani Rubavu, ngo mbe nicanye na mu modoka mvuga ati Satani nawatembere Rubavu. Yego. Reka tukwinginge uduhe nimero yawe, nusoza kuduha nimero yawe unadusengere. Yego. Kugira ngo abantu bifuza kuzakuvugisha bazakuvugisha, duhe kuri WhatsApp nyabuneka, kuko tugira abantu bo hanze benshi. Ba murakoze. Kubaha nimero yanjye ntacyo bitwaye. Nuko haje ubwo ndayibuka. Nayuzi. Mbo iyo kuri WhatsApp rero kaba ariyo mbaha. Yo kuri WhatsApp. Ni 0787 60 0175
07 87 60 01 75. Iyo niyo nimero yanjye nkoresha kuri WhatsApp. Ushaka kunyandikira niyo yakoresha. Imana ishimwe. No kuguhamagara. Yego, no kumpamagara birakunda. Wadusoza n'isengesho none. Yego, mwakoze kubana natwe. Amen. Imana ibaha umugisha. Kadusenge. Mana, mu izina rya Yesu turagushimiye ko wabanye natwe. Babanye natwe muri iki kiganiro, watugiriye neza, wakoze byinshi, natwe turishimye, izina ryawe nirihimbazwe. Ijambo ryawe riratubwiye ngo dukwiriye kwihangana kugira ngo tumaze gukora iby'Imana ishaka duhabwe ibyasezeranyijwe. Abantu bakwiye kwihangana, ushoboze abantu bihangane. Jambo ryarambye ngo hahigwa uwo wihanganira ibimugerageza. Yo baravuga ngo nubwo nshaka Imana sinyibone, aravuga ngo ubwayo izaho mbarizwa. Aravuga ngo nimara kungerageza nzavamo meze nk'izahabu. Imana ishimwe. Yo baravuga ngo Imana niza kunshaka nizambura kabone ko izi nzira nyuramo. Imana iratuzi, ikimenya aho duherereye, ubizaho turi uyu mwanya nihimbazwe. Rero ndingingira abantu banyumva, ndasengera abantu banyumva. Nongeye kubahuza niyera. Imana ishoboye byose, Imana ititiranya amazina, Imana itarabanura abantu ku butoni, Imana itareba nk'abantu, Imana itareba kuri abantu bize, Imana itareba kuri kavukire. Aleluya. Imana itita ku bugufi cyangwa ku burebure. Umuririmbyi yaririmbye ngo ntijya yita kuri perime, ngo ntijya yita kuri diporome, igirira neza uwo yashatse kugirira neza. Umugabo umwe yaravuze ngo ntabwo Imana yasezeranya umuntu kumutuza i Kigali, ari Rubavu, ngo noneho ngo imutuze i Musanze kubera ko yananiwe kumugeza i Kigali. Ntabwo byaba. Icyo Imana ivuze n'ikikora. Yabwiye Yeremiya ngo mbese waroye neza uburyo ndindi ijambo ryanjye kugira ngo ndisohoze. Nsengeye abantu kugira ngo bahabwe imbaraga yo kwihangana kugera ku rwego bakora iby'Imana ishaka, noneho bagahabwa ibyasezeranyijwe. Imana ishimwe. Ugirire neza Abanyarwanda ndetse n'abatuye inyuma y'iki gihugu bose ubagirire neza. Numvishe ndi mu muhamagaro wo gusengera abagwayi. Amen. Mana yo kwizerwa, ijambo ryo kwizera, ijambo rizima, ijambo ryo gukiranuka. Ijambo ryarambwiye ngo ibihe dusenga Uwiteka bijya bitwemeza kutwumva, rijya ritwemeza kudusubiza, rijya ritwemeza kudutegereje. Rero muri iri sengesho nsengeye abantu bagwaye, abari mu ngo, abari kwa muganga. Mu izina rya Yesu, hari abantu bagwara bakabura ubushobozi bwo kujya kwa muganga bagahera mu ngo. Aba bantu ndabasengeye mu izina rya Yesu. Isengesho ryo kwizera rizakiza umugwayi. Nanjye sengeye aba bantu, senze nizeye Mana. Waravuze ngo tuzasengera abagwayi bazakira. Mu izina rya Yesu, mu buryo bw'umwuka mbarambitseho ikiganza, mu buryo bw'umwuka mbahuje nawe. Mana nibahabwe ubutabazi bugukomoseho, ineza yawe nibagereho. Uri muganga wacu ni Yesu. Habona naho umuntu ajya yivuza akajya kwa muganga, akajya gushaka dogiteri, akajya guca mu cyuma, gutahabaye nta cyakogwa. Ndasenze ngo ubagirire neza, babuze urubyaro ubagirire neza mu izina rya Yesu. Abagwaye kanseri ubagirire neza, abagwaye imivuduko ubagirire neza, abagwaye za diabete ubagirire neza mu izina rya Yesu. Jambo ryarambye ngo nimuze yemwe abarushye n'abaremerewe, nimuze ndabaruhura. Urakoze Kristo. Muririmbyi wa 60 mu gushimisha Imana yaravuze ngo urakunda ugafasha abashavuye. Ni wowe wenyine ukunda ugafasha abashavuye, ni wowe wenyine ugirira neza abanyamibabaro, ni wowe wenyine wavuze ngo uhereye nonaha ndashira mu mahoro uwo bacurira ingune. Ndasenze ngo nushyira abantu mu mahoro, kandi nkiri gusenga igihugu cyacu cy'u Rwanda kirindwe, igihugu cyacu cy'u Rwanda ukibere maso, gicungire security. Areka atari wowe urinze umudugudu,
abarinzi babera amaso ubusa. Ndasenze ngo tubere maso, ukabone ko hari byinshi watubwiriye muri iki gihugu, kabone birahari, hari ibyo wavuganye natwe dufite ibyiringiro, kandi ibyiringiro dufite bifite ubugingo, ntabwo ari iby'amafaranga, ntabwo ari iby'amazu ahenze, ahubwo ibyiringiro dufite bifite ubugingo. Urakoze Kristo. Yesaya muri 50:7 aravuga ngo kuko umwami Imana azantabara. Nicyo cyonyine gituma ntamwara. Uyu muhungu yaravuze ngo nicyo gituma nkomera mu maso yanjye hakaba nk'urutare, kubwo umwami Imana azadutabara. Abanyarwanda turakomeye, kandi mu kubwo gukomera mu maso yacu hameze nk'urutare. Imana ishimwe. Ngaho ukomeze utubere maso, ubere maso Abanyarwanda, ugwanirira ababishaka, abantu bose ubagwanirira, abakeneye ubutabazi bugukomotseho nububahe, kuko urabufite ngo yifumba tuyigipfuza. Uhaza ibyaremwe byose, kandi ugutwi kwawe Mana nikwigeze gupfa ngo kunanigwe kumva, kuboko ntikwaheze ngo kunanigwe gukiza. Urakoze kukiri Imana ikiza, uri Imana ikora iby'imbaraga. Komeza ukuri iby'imbaraga, kandi ndasenze abantu bose bakurikira uyu murongo mu izina rya Yesu, ujye ubaha umugisha, ujye ubaremera icyabafasha mu izina rya Yesu. Ni wowe muganga, ni wowe ukora byose abantu bifuza. Ndasenze ngo umutive abantu bawe nabo babone uko bagushima. Urakoze byiringiro byacu, urakoze giti cy'inganzamarumbo, urakoze samba itarumba, urakoze mushumba utaragirira ibihembo. Ndakunezerewe muri aya masaha kubera ko wampaye n'aka kanya. Ndagushimiye, uhabwe icyubahiro Kristo. Muririmbyi navuze ngo uko iminsi ihita biragenda bihinduka, turagenda tuva mu bwiza tujya mu bundi. Reka rero iyi cyanu ive mu bwiza ijya mu bundi, reka uyagure mu buryo bwose, kandi igirira Abanyarwanda umumaro ndetse n'abandi bantu. Urakoze kubanye natwe, urakoze kutugiriye neza. Ngaho umugisha n'imbabazi nibitwomeho, mbisabye Imana mu izina rya Yesu, amen. Mwakoze, Imana ibahe umugisha.